Cameraman, hari ukuntu buri umukobwa dutambukaho akaducaho, ukabona yigeze ngo biba byagenze gute? Abanoboyemo agakariso. Abanoboyemo ngo ni ukuntu. Bose baracyazambara. Nawe ndashaka boxer yanjye. Dore ya yindi dusabe yari yarahishe. Ubundi ubu bimeze bite? Njyewe meze neza, nta Ariko kibazo. twicaye nabi. Gute se? Twicaye, icara hano. Oya. Oya, ndabyanze. Oya, twicaye nabi. Mugume gutyo, mugume gutyo. Ubu niwe mugore wanjye rero, kuko niwe uri ibumoso bwanjye. Yakaze ngo ndareba nka mbega urubwa yaraye hanze, byagenze bite? Oya, ntanamumutiza ariko njye. Ijoro rimwe. Rero yakaba yarambwiye ngo iyo afashe telefone ya touch ngahita ajya kuri igisi igisi. Igisi gukora. Igisi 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 videwo. Igisi. Ubundi aba ameze gutya, ariko ashobora kuba yikinisha. Ntabwo njye ni Inzovu kandi inzovu yarabivuze, abantu mwigeze kujya ngo Se dusabe yagiye. Njyewe inzovu yarabimbwiye. Gusa njye maranye iminsi nawe. Najya gukinisha. Yajya no kugura indaya. Arabikunda biriya bintu. Buri muzacunge nimuzaba mumuha Umuntu touch. wikinishije kugira ngo bimuvemo biramugora kenshi. Oh, kandi hari umuntu avuze ngo kwikinisha biraryoha. Ariko ntuzatanga imiti Buryohe TV mu mugani. Ntukazajya wamaza ibitaro. Ntabwo nyine. Ibyo ngibyo byo kwikinisha. Turakwiyamira. Yakazakubwira Yakaba ko bari afite kwireba ikibazo. Igisi egisi videwo, abantu bari kwirebera kandi afite umugore. Adusaba arabanje yitandukanya nawe aba yumvise. None numve mumwataka ngewe. Yego. Ceceke. Aceceke. Shako namwe Ariko uri mwarabyibagiwe. kubona kapasha peti, uratubona. Kapo kapo kapo. Hano rero se ko bose atatugura umuceri? Yatuzanye ahantu hari umuceri nandawu. Hano kwa Karame. Noneho ntabwo yakaremera ko kagabura atarabona ibiryo. Uhumura noneho. Kuvumba ku muceri. Numva ukuntu uhumura, uri kumva? Vanessa, wajya ureka kujya kuvumba umuceri ko. Noneho si umuceri asigaye afumba. Hasigaye. Mbere yaryaga ihene, none ubu ngubu asigaye ajya ahantu asigaye atoraguzwa, ameze nk'inkoko. Kuvumba umuceri ku bakozi kweri. Kweri kweri. Vanessa agiye Kweri. kuvumba umuceri ku bakozi bo kwa Karabuto. Shana wajya. Mujye mureba ukuntu. Nimba ari Aragiye ibyo aryaho. Nimba ari ibyo byageze kure. Uriyeho bya nyabyo. Wimye n'agaciro ngo kandi ngo ni umukire. Ndakubonye njyewe. Kandi yakasajya abeshya. Ajya abeshya. Yaka ntabwo ajya abeshya. Ariko njyewe niyo nshonje buriya nihagararaho, ukankoza isoni dukojeje umuntu ngo ni bone bose, ngo niwe utuma naginze, niwe uyoboye kino gikundi. Akabona. Warangiza ukajya kuvuma umuceri w'abakozi bo kwa Gusa Rose. Karabuto. Akoreshamo n'intoki. Ngo aragiye afata ikiyiko Yesu we. cy'umukozi w'abantu kandi Kandi agasahani. nabivuze ahantu mu kiganiro abanyarwanda benshi. Uba ugomba kurya ewana ukumva ko umeze Uba ugomba? neza kurya. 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 Eating. Kurya. Kurya. Eat, vuga eat. Eat. Dusa iyo mikoro. Yari kiraka. Iraka ariko yiheyaka kugira ngo turebe ko aganira. Oya. Yaka sinabwo ari. Njye ni ukuvuga ngo pateri nzova amaze kumwanduza. Sodomu. Sodomu. We ntabwo wanjyanye, wanjije we. Ntabwo ari we wambwiye ngo nkujyane ngo kwa Mutoni, kandi umuntu usigaye utereta Mutoni ari icyo abagore ba nzovu bose Data mbe ubibasiye. no kuna ndenganya. Nashaka agenda ajya Yanangesheje. ababomora. Reka njye nagiye anangesheje ni nkora. Nzovu mwambuye siteri, none ushaka kumwambura na Mutoni. Narebe ajya agenda ababomore, njye narebe. Mutoni nta tarani mfite zo Ni kunywa. ukuvuga ngo icyo bishatse kuvuga, ahantu hose nzovu atereta pateri nawe aba ari hafi aho. Umva ngo sitera amuhera ubuntu ngo nta tarani yabona zo guha Mutoni. Shaka iby'ubuntu. Kibakwire se ninde wanjyegera kandi ukiri umugore ngo ntikibakwire, vuga ibyo uzi. Ariko cameraman, hari ukuntu buri umukobwa dutambukaho akaducaho, ukabona yigeze ngo biba byagenze gute? Abanoboyemo agakariso. Abanoboyemo ngo ni ukuno. Bose baracyazambara. Ngo ni ukunoboramo ikariso. Byambara ikariso. Ukizambaye ubu wasanga dusabe ntayo yambaye. Dusabe arayambara, noneho dusabe yayiteye ipasi mu gitondo. Nanjye nayiteye ipasi. Ese wakwambaye? Buri ikariso bayitera ipasi. Nanjye Ni bwa mbere nari Esther mbibonye. yambaye agasiringi, niyo mpamvu gafata mu kabuno. Nayiteye ipasi yitisa. Ubwo se Sha reba. ntimwazitwika? Reba ukuntu kameze. Dusabe ikariso yayiteye ipasi mu gitondo, biranshaka, ntabwo nari nzi ko ikariso bajya bayitera ipasi, sérieux pe. Ariko nanjye numva bitangaje. Undi ifite ikariso Umuriro imwe. wagiyemo. Ntabwo nanzi ko ikariso nawe. Iyi kariso imwe ajya kuyifura ihita iyitera ipasi igahita uyambara. Se yakawe nta yaka ko yatangaye, ubundi nta boxer yari afite. Ninde? Njyewe Bari nari nkuko buriya Nawe ndashaka boxer yanjye. Dore ya yindi dusabe yari yarahishe. Ubundi ubu duhagurukije Pateri na Nzovu na Yaka tukabamanura ipantaro, buriya wasaba bambaye boxer. Uriya nta boxer yambaye. Yakara yambaye. Arayambaye. Dusabe yayinyambitse mu gituba. Twabana nta boxer arabizi. Singiye. Dore abagabo ye. Mwese zijya kwera. Yerekanye iyawe iri. Kandi wabona Ziranasa. Ziranasa sha. Mwihunguye nuza kabisa. Nase kuvuga ngo yunguye noza. Uyu nguyu iyo yakaje nta boxer ahita agenda akazigura akazizana. Iki kibazo None niyo wanguriye wowe usigaye yiyambara. Iki kibazo Naye gusa tucegeye iki tutadushwana. kibazo kirareba Dusabe, hatagira undi muntu ugisubiza, muragisubiza ariko kimunaniye. Iyo bavuze ngo string ni iki, kariso ya string ni imeze iki? Yanditse agashumi. Iyo agashumi kanyuze hagati y'amabuno. Ni nako uyu yambaye. Uyu. Niyo mpamvu ibuno ryoroshye. Niyo mpamvu riba. Niyo mpamvu ibuno rimeze ngo. Rimeze gutya. Ariko nako kaba gafata mu kabuno buri kanya. Nawe agenda ameze ngo. Ari ugenda agahandura mu mabuno. Kugenda anobora. Ari ugenda anobora mu mabuno. Igisirimu yashatse gukora atakimenyereye. Abyize vuba ariko. Ikariso bita siteringi. Bagasa neza. Uyu kambaye ubona ugaragara neza. Ahubwo ndayigura. Ibuno rijye rigenda rimeze ngo. Ubundi izi ikintu kigaragaza ko uri umusirimu ku mukobwa. Iyo banza kumva undi mwana mbere yo Kubyumva ibintu ari kuvuga kuvuga. Avuze ngo iki? Aravuze ngo ibuno rijye rigenda rigenda. Dusabe ngo nawe agiye kugura Rijya rigenda Uvuze ngo ritetema. iki uzakorera iyo? Ngo ashaka kugura sitiringi ngo ibuno rijye rigenda rimeze ngo. Ninde uzayigura? Nzayikugurira cyane. Wowe. Jewe. Umva nyine ikintu nashaka kubabwira, muzagura. Mujya mugura ya makariso asa n'amantuza n'amasutiye, biba biri ibisirimu cyane. Nibyo nabonye abasirimu bambara. Arahenda 15. Ndiye akavange kameze nabonye neza. Abakobwa b'abasirimu bambara. Nanjye gukubita tekawe ngo nkuzanire. Ariko uri umugome. Umuntu ari kumwe n'umugore. Ariye wenyine. Ari Ndiye akavange hano haruguru cy'igihumbi. Karyoshye kameze neza. Abakobwa Arega mwambara. buriya abagore nta nzara bagira. Buriya bagufungiranye mu nzu. Ni uzi ko ari nabo bagira inzara. Dusa. Wajya kurya uzi ko ari hano ukabimira. Mani wamuzanira. Yaka naba umuntu. Oya ni ukuri ndababwiye ngo bampe tekawe mbizane barambwira ngo nta tekawe bagira. Akaza agakoramo. Aka kanya ugiye urariye. Seriye pe ndiye akavange cy'igihumbi. Aba nibo bagabo. Ubundi nicyo kikwereka umugabo. Arega abagore nta nzara bagira. Umugore akarya nk'ubu mwazanye mu kazi uramusize ufashe imvange urariye arahaze ugiye kumuturaho umubu niba ari umuki gutura umubu ngo ngiye kumutura umubu bavuga umube ntabwo ari umubu. Izuba ryamutwitse ryamugize nk'imineke. Izuba ryo ntihatari. Nuko isi igira nabi. Njye navutse ndi umwana wo kwibera muri za neje mu bihugu bifite ubukonje, apana bino bihugu biba bishyushye musaza. Byaje kugenda gute kugira ngo utaba mu ibyo bihugu? Umuzungu wari nk'ikigage twamujyanye ibyuma ngo karindwi cy'ikigage none ngo ngwiki. Ariko kari akagage kari karyoshye yaka noneho twageze ahantu kuri bariyeri. Ngo yaka mwamugejeje ngo kwa kuntu yibaga ngo bari bamwiciye. None nge nk'inkuru. Ngo yarahiye cyane. Uzamutse ujya mu kigo neza. Abantu babakubitiraga ngo igiti. Yaka yaraharebye aratetera. Ni kuri bariyeri yo kwa Kamuzungu. Kamuzungu namushuje wese. Yicaye muri pasiparume akajya ahahera. Bahita kwa Midimare kwa Mine. Yakubitiwe kubera fone yibye. Haratwara. Yaka yarakubiswe. Yaka mu gisirikare yagize gukubitwa. Ageze narakubiswe. Ngaho mu bujura warakubiswe. Mu bujura narakwiye. Ngaho igikomere warakubiswe. Ariko abantu bagukubise umugabo wawe ngo ni umujura ubwo uri. Abantu bagukubise nabi ni indaya zakubise. Ngaho indaya. Indaya zamwica. Agira umubiri ukomeye no muntu. We ntabwo urakubitwaho. Oya. Esther we yarakubiswe. Ntabwo nakubiswe. Esther nawe ngo bamukubise inshyi zo mu matwi. Umugabo we ngo yarakubitaga akubita n'imeza. Nari ngize ngo ni mu kabari. Uriya mukobwa niwe manajya wa hano. Niwe manajya kwa Clapton. Amasaha rero arageze, abantu bagiye kuza kurya imiceri yabo hano kwa Karabutoni. Ngewe rwose nanga abantu bancungera, njye abantu bari kundeba Mu marangi- mbura n'ikintu mvuga. Mu marange nibo batagushungera. Ejo bundi twakoze videwo hariya mu Gashyeke, njye na Fisi. Hariya mu isoko tujya guhaha ubujyanye, baba we, abantu bari batwuzuyeho ukagira ngo ni inzuki zaguye. Oya, mu Gashyekero ariko n'ubundi hahora huzuye abantu, nta saha wahagera ngo usange n'abantu bahari. Ubundi wowe uvuga mu Gashyekero, iriya ni santere ya Esiteri Kiwingo na Metere Nzovu. Ko numva wanga ahantu hari abantu kandi aribo batumye uba umusitari. Nibo batumye umusitari, ariko nanga ukuntu bancungiye. Bari mu rukundo. Bari muri love. Turi muri true love. Iyo bamaze igihe Ejo numva ngo barashwanye, ejo numva ngo Iyo barakundanye. Patera amaze igihe Namwe mumeze adakora nkatwe. mu nkuru ishyushye, niba ari inkuru ishyushye, sinzi uko mwanyigishije ibisheke. Ukoze inkuru nshyushye mu maguru mashya. Naje ndi umwana mwiza, ariko Babyita mumaze gukoza inkuru nshyushye mu maguru mashya, Mwiza ye. cyangwa bakabyita guhuza urwuye. Guhuza. Weho ngo ni ugutunganya, sinzi ibyo. Dusabire ijoro, ngomba kumutunganya. Ese utunganya ute? Nkagutunganya, nkakugeza ku byishimo bya nyuma. Dore umuzungu no mu kibuno bahatose. Dusoje ikiganiro, bakunzi ba Ubumwe TV Show. Ibiganiro byacu byo birakomeza. Nagagaruka. Kati arabizi se Kata. Yamenyereye telefone uyu. Ayo.